ubuzima bwanjye bwose nabuhaye wowe Yesu nashimira none mwene data nshuti y'umusaraba amoro y'Imana abane nawe turacyaganira ku isengesho Paul yasenga itoro rya Efeso muzi ko twabonye igitorero ko ryari itorero ryo kwitabwaho bitewe n'aho ryari riherereye bitewe n'ibibazo ryari rifite twarabibonye uyu mwanya rero turacyareba nk'aho Paul yabasengeye abitayeho cyane twabonye ko yashaka imitima yabo ihweza bakamenya Imana bahamagara ibyo icyatumye Imana ibahamagara ku ndwa 19 mu cyo cyawo cyambere yavuze ngo mumenye n'ubwishi bw'imbaraga zayo utagira akagero izo iha twebwe abizeye kuko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri bamenye n'imbaraga zitagira akagero Imana iha abizeye Pawulo hari ikintu gikomeye yari afite yari yarahishuriwe ibintu bikomeye abandi batanamenye kandi cyatumye abikora cyangwa se abigeraho cyangwa bihabwa ni ikintu nasomye mu Baroma yarabandikiye aravuga ngo kubw'imbabazi z'Imana bene data ndabinginze ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima bishimwa n'Imana ari ukwikorera kwanyu gukwiriye ibivuze mu bice 12 by'Abaroma murongo wa mbere aravuga ngo ntimwishushanye n'abiki gihe gahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kumumenya iby'Imana ishima kandi ishaka Pawulo rero ikintu yakoze yabanje we arapfa yabanje warapfa impamvu yavuze ngo singe uriho ni Kristo uri muri njye yaravuze ngo gupfa kwanjye kwatumye Kristo abone kwabaho muri njye buriya urugero wo upfa kuri kamere upfa kubyaha nibwo rutuma Kristo abona umwanya abantu mwese mujye mubona icupa ry'amazi amazi nyine ari mu icupa uyu giye usukamo ibindi bintu amazi arasohoka urugero rw'amazi asohoka rungana n'ibyo washyizemo ni ukuvuga ngo Kristo uko yinjira muri wowe agakwiramo akabona aho aba niko Satani asohoka niko kamere isohoka niko we n'imbuto z'umwuka wera mpamvu wabonye ko Zakayo Yesu araye kwa Zakayo hari Zakayo asohoye ntabwo byari ku bana byombi espace uzaha Imana induka yisiga iyo uzasiga ntizakorerwamo Satani ni ukuvuga ngo uburyo wowe wiha Imana n'uburyo wowe upfa ku cyaha no kuri kamere umwanya uha Imana ni ugena umwanya Satani asigarana mu buzima bwawe ntabwo binyoreye kubona urugero natanga ariko reka ngo urugero rworoshye uzacana itara risanzwe itara ryo mu cyumba ukore kuri interebuteri ukandeho mu cyumba kijimye uwo mwanya mbere yo kukanda itara uzabona icyuma cyuzuye umwijima mwinshi noneho nucana itara ubona umwijima urirutse n'ukuntu bitandukana biratangaje nta mwanya ubamo ariko uzitegereze numara gucana uzajya ubona uduce tumwe tujye turi mu mwijima aho wagiye uhungira ni ukuvuga ngo aho urumuri rutagera haba hari umwijima mu buzima bwawe aho Imana itagera haba Satani ubwo nuko Satani abaho Imana itagera umwanya wahaye Imana muri wowe aho Satani ari naho Imana itari muri wowe Pawulo wera ikintu yari yarakoze yari yariyeguye Imana kubwire ko bitavuze kudakora utaza kubyitiranya no kwirwa mu rusengero utabyitiranya no kuba kutagera iwawe ngo byite kwigurira Imana oya Pawulo yarakoraga yavuze nkoresha umubiri wanjye uburetwa kugira ngo nintamara nanjye ntagira uwo mbere ikigusha agakoresha amaboko ye ngo yitunge yarazi gukora rero yarakoraga akabohora amahema akimenya ngo atagira uwaza kuremerera yarakoraga
kandi hari ubwo yari afite ngo hari uwo yaruhiraga. Utaza kuvuga ko Pawulo atigaga, utavuga ko atasomaga, ko atasengaga. Icyo nshatse kuvuga mu buryo bw'umwuka, Pawulo yari yarabaye uwa Yesu, we nta kantu yisigarije. Yaravuze ngo singe uriho ni Kristo uri muri njye. Niyo mpamvu ubona afite amabanga menshi ayishuriwe. Niyo agiye gusengera abandi, icyo abasubera arakizi, azi icyo babuze n'icyo bafite. Ndashaka kubwira muri uyu mwanya rero, muri wowe ahantu Imana itagigera haba Satani. Niyo mpamvu Pawulo abwira itorero ry'i Tesalonike, naryo yabaga nk'urisengera yabwiye ngo Imana y'amahoro ibeze rwose, mwebwe ubwanyu umwuka n'umubiri birarindwe bitabaho umugayo. Urukwiye kuba Imana iba aho hantu hatatu, iba mu bwenge bwawe, iba mu mubiri wawe, iba mu mwuka. Umubiri ni mu mubiri wawuzi, iba mu marangamutima yawe. Imana y'amahoro ikweze rwose, ikweze mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri. Mu mwuka ni mu bwenge, mu bugingo ni mu marangamutima, umubiri ni mu mubiri, ikaba irahatuye. Ndashakubwira rero ko uko urushaho kugenda wemerera Imana ikabona ikorera muri wowe, ni ko ugenda Satani abura ikibanza. Satani abura ibibanza mu buzima bwawe, n'abademoni bakabura ikibanza bitewe n'umwanya wahaye Imana. Umwanya wahaye Imana nkibutse yuko atari umwanya wo kujya gusenga, ni umwanya Imana ifite mu bugingo bwawe, mu marangamutima yawe, ni umwanya Imana ifite mu bugingo bwawe no mu mubiri wawe. Reka rero nkurekere uwo mwitozo n'umwanya urusigaje Satani akoreramo, nawuhe Yesu. Yesu ibyo twamuhaye yarabyikoreye, ibyo tutamuhaye yarabisigaranye, twarabisigaranye. Imuka twari bishingwe nk'uko nababwiye, ntizi twari bishingwe byo mu nzu utasohoye. Hari kampani zifata ibishingwe byo ku muhanda twakuye mu mazu yacu, ibyo twasigaranye biba ari ibyacu. Fata ibintu byose ufite bitari byo gusohorwa, ushaka ko Imana itwara. Amaganya, agahinda, inzangano, ibikurushya, terura, bifata ibishyire Yesu ubimuhe, uko azabigenza arakuzi. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Isi yose n'ibiyuzuye nibyo wowe mwami wanjye, ipfumbatuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe. Kubyawe kubw'ubuntu bwawe.